Mara urugamba rwabaye imbere nge kugeza nubwo ingabo za FARDC cyo mu gihugu cya Congo batangiye kurasana nabo ubwabo. Ni inkuru tugufite neza ijana ku ijana. Ese byagenze bite ku rundi ruhande? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaje kwiyamamaza mu bikorwa bikomeye by'amatora ngo biteganyije kuba mu kwa karindwi, ho ari kuba havugwamo inkuru zikomeye. Nimuze mwese tuzirambure gatanu kuri gatanu, mukore subscribe bukuru buto itukura, mujye mu bana natwe makuru agezweho umunsi ku munsi. Sibyo gusa kandi, turaza kwibanda ku ngingo ziremereye cyane ziri kuvugwa hirya no hino mu butaka bwa Congo, zirimo kugenda zititiza ibitangazamakuru bikomeye. Yewe ngo harimo n'imyiteguro ikarishye cyane ngo yo gutera igihugu cy'u Rwanda. Ni inkuru twamaze gutera hamatako, ndetse turaza tuyisesengo tuyisasanura imwe ku yindi. Tuguha ikaze. Ni inkuru yongeye kuba yagaragara mu bitangazamakuru bikomeye, ndetse byemezwa neza ko ngo abasirikare barasanye ngo benda kwicana neza neza ku buryo bwa nyuma. Ngo aba bose ngo baturuka mu gisirikare cya FARDC, ngo bari basinze barasana ngo hapfamo umwe mu bayobozi babo. Ese byagenze bite? Ngo barimo n'umuyobozi wa gurupu y'ababungwe neza neza ngo yahise abunaga nyuma yuko iki gitero ngo kibaye ku rwego rwa nyuma ngo bakikoreye bo ubwabo. Ni ahagana isaha ya saa mbiri z'ijoro rya kera ishira ku cyumweru tariki ya 23/2024, nibwo ku muhanda wo ku isoko ya Mboko muri segiteri ya Tanganyika teritwari ya Fizi haraye humvikanye urusaku rw'imbunda rwinshi cyane. Nk'uko amakuru ava muri ibyo bice twahawe n'imboni zacu, akaba yemeza neza ko ngo barasanye ubwabo, ndetse ngo urusaku rw'imbunda rwaterwaga n'uko ngo barasanaga. Yewe babisa nk'aho ngo ari imikino gusa. Nanone ngo ni amakuru yaje kugera neza neza i Kinshasa ngo haze gufatwa imyanzuro ikomeye cyane, nk'uko byasobanuwe n'uko abo basirikare ngo baje kurasana mu bari bahibereye neza neza. Yavuze ko ngo aba barasanye ngo bitewe n'uko ngo batagize icyo bumvikanaho, ngo harimo ngo ibyo bavuganagaho bijyanye no guterana impaka, ubirangira ngo umwe agize umujinya ngarasa umwe, abandi batangira nabo kuzitungana ku buryo bw'imututu y'imbunda. Yavuze yewe gusa nk'uko ngo bari basinze bikaba ngo batashiraga mu gipimo neza, ariko ngo urusaku rw'amasasu yari menshi cyane ku buryo ngo byakanze abaturage. Abo bose ngo bakaba batangira bimwe guhunga, bazi neza ko ari abazarendo bari muri urwo rugamba, ndetse bazi neza ko ubu batewe bikomeye. Gusa nanone ngo umwe mu bayobozi baje kuhagwa wari uyoboye iyo teritwari ya Fizi ni nawe waje yagirirwa nabi n'icyo gitero. Gusa nanone bose bajyanywe ari inkomere, ubu bari Kinshasa neza neza mu bitaro bikuru, ndetse ngo aha niho baraza no kubarizwa bimwe bikomeye. Uko byagenze byose ngo bose ngo ni igihano cy'urupfu nabyo gusubira inyuma. Felix Antoine Tshisekedi Kirombo yaje gutanga itegeko rivuye muri etat major ko agomba kuba aba bose babarangiza, kuko ngo FDC ugomba bose kuba bareberaho ibikorwa by'igisirikare cya FDC. Nyamara ngo bigaragara ku mirongo y'imbere ngo bisa nk'iby'inzererezi neza neza, ndetse ngo nta kintu baba bitayeho. Yewe nk'imbunda banayishyira hanze y'umuryango bakajya kwinywera, byaba na ngombwa yasinze yewe ngo akayisigaho umuturage akaba aritomboreye. Ngo igisirikare cya muri Repubulika Demokarasi ya Congo kibamo ngo ni umunyenga wo ku rwego rwo hejuru, ngo nta muntu wazi ukubaza iki n'iki. Aba bose ngo bashobora guhita bavuga neza ko ngo bazitaye ngo bazatwe n'abazarendo nk'uko bagenda babivuga, ndetse akenshi bakunze kwishyira ku mutwe M23. Bityo rero ngo abaturage nabo ngo muri Repubulika Demokarasi ya Congo ngo yewe ushobora gusanga bamwe bitunze imbunda ku buryo ngo ajya kwahira cyangwa guhinga yitwaje imbunda rwose nta kintu yibwira, ku buryo wibeshe neza ukamuvugisha nabi ngo yahita gubomora. Ibi bikaba byamenyekana wenda akaba ariho leta ibizamo. Gusa nanone ngo ntabwo ibikaza ku rwego rwa nyuma, kuko muri iki gihugu imbunda kuyibona ni ibintu byoroshye, ndetse ngo ushaka kugirira nabi umuturage ni ibintu nabyo byoroshye, ngo kubera ibibazo by'umutekano biba muri kiriya gihugu, ndetse ngo n'abazijugunya yewe ngo ni benshi cyane.
cyane ku bikorwa byo kurasana ngo nubwo byagatunguranye ku rwego rwo hejuru gusanga nanone ngo bagomba kuba babisubiramo Félix Antoine Tshisekedi Kirumba akabasabwa ibintu byinshi cyane ngo agomba gukosora nyuma yuko atsindiye manda ndetse ngo ingoma ikabiri kumururana sibyo gusa kandi hongiye kumvikana urusaku rw'amasasu menshi cyane aho muri territoire ya Masisi yakomeje kuba iby'urugamba ngo n'abararwanyi b'abazarendo baje bishora mu bikorwa by'intambara neza ngo umurwe M23 ngo ari mu ndake muri ayo mashamba yo muri territoire ya Masisi ngaho niho humvikanye igibombe kikomeye cyane bivuga neza ko ngo bazaga bubiba umurwe w'abazarendo ndetse nabo bafatanye ngo ku mirongo y'imbere ku rugamba ngo hari harimo n'ingabo z'abarundi ngari ku ngore babateze igisasu ngo gikozwe mu bwoko bwa mini ngo baza bakuruza inda ndetse ngo binjira neza mu matwari ya M23 birangira kibaturukanye ndetse ngo umubare wa nyawo w'abasirikare b'abazarendo baje kuhasiga ubuzima ngo ni benshi cyane ndetse ngo ntabwo uratangazwa umubare ngo kubera ko ngo wabigize ubwiru bukomeye ngo M23 ngo ibyo bakoreye abo barwanyi ngo biteye ubwoba cyane ngo aho wabonaga amaguru yacitsemo kabiri ndetse ngo n'umutwe yewe ngo byatandukanye n'igihimba ni ibintu ngo bibabaje ku mafoto uyabonye neza muri WhatsApp ni ibintu biteye ubwoba ku rwego rwa nyuma si ibyo gusa kandi ngo M23 ngo ishaka guca ubugizwe bwa nabi abazarendo ikorera abaturage batuye muri iki gihugu neza ngo bavuge urimo ikinyarwanda bakunze kwibasira n'aba bazarendo mu bikorwa bikomeye bikomeje kugenda bigaragara muri operasiyo M23 iri kugenda ishira imbere nuko iri kugenda ifata aba FDLR cyane ikabisasira ndetse yewe n'izi ngabo z'abarundi ngo zibatoza ngo ntabwo bagiye kuzirebera amaso ngo General Never ashobora kuzicuza ku buryo bukomeye ngo ndetse ngo n'ibyatumye izi ngabo z'abarundi ngo ntabwo bazabigeraho bazongera basubirayo amara masa umurwe M23 ngo ntabwo ukorwaho ngo ubutasi bwawe bwo ngo nakasa murwe dore ko buri muturage bamwita ngikitso ndetse bakaza kuvuga neza ko afatanye n'umurwe M23 kwera uruko iyi M23 ifitiwe n'abaturage banye Kongo gusa nanone ngo wagera no mu basirikare ba FDC ngo harimo n'abakomeye n'abajenerali batanga amakuru neza kuri etat major ya murwe M23 gusa hari n'abagiye bajoininga uyu murwe ngo bari bunagana batari batangazwa amazina yabo ndetse ngo abandi bakaba baramenyekanye uwitwa General Kabundi nawe yashaka kujya muri M23 ngo ariko kubera ibyo yakoze mu gace ka Kanyabayonga ngo bituma yatekereza kabiri kuko yamuhanira ibyo yakoze birimo ibyo gutwikira abaturage ndetse ibyazwiho by'ubugome bukomeye yagiye akorera muri ako gace ibyo byose ngo ni ibintu yakishura ngo bakamufunga ndetse agahanirwa ibyo yakoze General Kabundi ni mugenga higwa bikomeye n'igisirikare cya FDC kugeza nubwo ngo umuryango we ubu ngufungishijwe ijisho ndetse ngo utemere kuba wava muri utwo duce ndetse ngo no kuva mu rugo yewe ngo nabyemewe ngo kubera ko ibikorwa General Kabundi azwiho byo kuba ngo yatoroka n'ibi